Mana reka ngo ungireho. You are singing bad. You are singing badly. You are singing badly. You might have been asking yourself how you can overcome it. Here is how you. Wow. You are confidently. You are confident. You are confident. Wow. Say it again. I'm very happy. She talked to me happy. She talked to me happily. She talked to me happily. Nawe ushobora kuba ugira ikibazo nk'icya Aline. Ukibaza ese nihe bakoresha ly. Iyo ly, iyo ijambo rifite ly at the end, iyo nizo bita adverbs cyangwa se adverbs of manner. Zigaragaza uburyo ikintu cyakozwemo. Urugero, Aline yari arimo kuririmba nabi. Uramubwira uti urimo kuririmba nabi. Nzakuvuga ngo you are singing badly. Nzafata ijambo bad nongereho ly. You are singing badly. Uburyo urimo kuririmba ni bubi. Urimo kuririmba nabi. Ariko mu gihe nta gikorwa gihari, wenda nkubwiye ngo uri mubi bitewe n'imyitwarire yawe cyangwa se ntabwo ubana neza, hakubwira ngo you are bad. How nzavuga ngo you are bad. Ntabwo uzavuga ngo you are badly kuko nta gikorwa ndimo ndagaragaza. Yambwiye yishimye. Undimo kugusobanura uburyo ki yambwiyemo. Yambwiye yishimye. She talked to me. Yamvugishije yishimye. Ndimo kugusobanurira uburyo ki yavugishijemo. She talked to me happily. Nzongera iriya nzafata happy nongereho ly. She talked to me happily. Ariko nkubwiye ngo urishimye kuko nta gikorwa kirimo, nzavuga ngo you are happy. Yashatse kumubwira ngo uri confident cyangwa se wifitiye icyizere. Aho urumva nta gikorwa kirimo, niyo mpamvu yagomba kuvuga you are confident. Aho mvuze ngo wa presence wifitiye icyizere, urumva ngiye kukubwira uburyo wa presence. Nzavuga ngo you presented confidently. You presented confidently. Uburyo wa presence mo bwifitiye icyizere. Muri comment andika ngo yadusubizanyije uburakari.